Mbere twari tubanye neza, ukuntu mbere yamfataga neza. Tugiye gucana hariya ku biro, mbandikire ababyeyi mwese muhite mutaha iwanyu. Muzagaruka nyuma y'icyumweru. Wagize neza ubundi. Aseka mu ikayi byabo, mwana yo kwandika ku maboko byarabishoboye, none se azabure byose? Ntabwo nabura. Serious, ako nanjye ndisemba numva nashyiraho tatouage, ariko nuko twiga, man. Noneho ngiye kuyishyira. Muze bangire. Ese ubu wayishyira kuri rimi yajya igaragara basi? Tatouage ngiye kwandika mu Batunga ko abonye akadudu keza mu kigo. Basema ako nabonye kari akabibi ke. Babivuze, man, se akazi. Akana ni keza. Akazi ni fresh, sinzi niba kazi, gusa ngewe nyine napanze kukajugazana bwana, ngiye nyine kashobora kuba kandaburiza, ari kumva ese nko pepe nkuriya, man, umuhungu afite ibibazo. Ntabwo mwumvise ibintu by'ukuntu byagenze, man, biroroshye kasuka uburyo umuntu ahita amushitura, twumva tukamushukisha umuntu akajya acuba. Umva ako kantu. Bakaza muri groupe, man, nta mpamvu yo guheranwa nyine. Si ngombwa kuza gusa, man, target dufite twe twamuzana, ari kumva agacuba hakiri ese umwana ko afite ibibazo. Cyakora uriya mubebe rwose hari. Eric niwe utera injuga nyinshi, yajyayo akajya kumubwira. Wamwohereje se ubundi tukajyayo? Reka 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 reka. Reka mbwira uriya mupepi niba habaho abantu nahabye, keretse hari nabanje kudomeka. Wowe uratinya cyane. Oya, Eric yashobora. Man, wegenda umuntu ashyira imirongo, ndabizi imirongo yawe imanuka. Ndakwemerera. Genda ahubwo. Sawa, wegenda ukore deal. Umva, man, nawe ibintu utajya kubyo kuzajya uhugira mu makaye ntabwo. Oh, umukobwa ngo bomboka ngo emeze bite? Ni fresh se? Sister wanje, ngo biracamo se ko utankunda dukwiza? Oh, ndafata fresh, ngo bimeze bite se? Waje ngo ngufashe iki? Oh, nyine just maze iminsi mbibona hariho ukuntu umeze nta guseka ikigera muri wowe, kandi uri mushyashya, subizi nta mpamvu yo kujya uhora wigunze uri aha wenyine, nta kumwungana. Iyo mba nkubwira nyine just wenda turabizi ni iminsi ntabwo umeze neza, gusa ibyo nakubwiraga nawe umwunganizi wawe nagutera guseka by'iminsi myinshi, gusa nyine sinzi nimba wase kutavuga. Kuri muzima Ah, cyane. no, ndabizi wenda bigiye bibaho, gusa nyine mfite igitekerezo, gusa uramutse ufashe akantu gutyo ukajya ukubita inoti, uri kumva ukamanuka imirongo fresh, ndarahira ku Mana, uri kumva wamara iminsi umeze neza fresh cyane, uri kumva aho kujya uhora umeze gutya uri wenyine gutya ni ibintu bitagezweho cyane. Tega amatwi rero nkubwire kandi uyumve neza. Urimo uranyumva? Kuva ubundi mwatangiye kunywa biriya bintagazi, ibiyobyabwenge, wungutse iki? Mbwira ikintu basi kimwe wungutse mu buzima. Mfite byinshi bintegereje byo gukora kandi bifite akamaro, ntabwo nakirirwa njya kwirwa muri biyobyabwenge bwanyu. Mfa n'imbere nigendere. Ncomotse utandabuye se nyamara ukabona bitangiye bibera abajama ko ndaburirwa. Mbona iri kuza yitora ku mabuye. Nyine n'ibyishimo, urarishimye. Mpora mwizeye, ahora ari. Ndetse njye nsandeka semani kuje wakunje isura yabaye nk'umugati, none bigenze bite? Ntabwo mwafata ukuntu nicyo uzajya ugendana. Nicyo uzajya ugendana. Ntabwo wabibwiye. Ibyo tugiye kubi Nyine uriya mudada wa kintu ndamurabuye, gusa ntafata. Ese ko utamweretse? Uwakwereka ibigambo mbwiye wa musore we, bro, kandi bitabari. Reba dada nawe, man, nkubwije ukuri ntabwo byakunda gushuka umukobwa nk'uriya ufite indangagaciro. Umudada aragenda amurasira, ngenda amurasira, uzi ukuntu ahise ambwira? Arambajije ngo twigiye tuyimazemo ngo twungutse iki. Dada ntafata fresh, uri kumva? Gusa nyine ndagatswe, ntabwo byakundira mu dada kumushyitura, ahubwo twica mu kintu. Umva manu, kujyanye inzoga zawe za fake man. Mbese kutamweretse amafaranga man? Cyangwa utekereza ko umukobwa ufite imyumvire kuriya yumva ko nyine ibingibi ari ukwishuka, utekereza ko wamushuka bigakunda man? Birananiye fo, ariko ntagize se man. Ariko ubu ngubu Eric ntako atagize, ntako atagize. Akumureka kara kaginga man. Njye mukamarire, njye nzajya kukavugira. Wowe ni igikabyo cyawe gusa, nta kintu. Njye icyo nzi, reka uriya mupepe ntabwo twamwomba, tugomba kumunywesha tukamubwira yananyweye. Cyane rwose, agomba kuba. Agomba kuza kutujoyininga wawe. Byampigo fomira habe na gato. Reka mubwire, nubyumvisheho pe, ariko nyine ntanikize ku byo ticaza ntapfe kunkubita mu Noneho bandi. caraza tuba nta nubwo nagutindaho. Ubwo rero kumenya buri rutono, njye ndihangana basi nkafata agafumira ko kamwe bigishije zingahe, 20 zose, nkafata kamwe kugira ntungura, nkahita nkavuga niyo abandi baba bakavuze ntaribi. Exam icyo nzakoramo kikanshanga. Kora se constance. Usanze se biriya bintu by'amafomira aho washyiraho iki? Reka mva, reka. Wapikamo cyangwa? Chanera. Umeze mute siko nyine umeze mute? Twagiye kuvuga ukuntu byaducanze, amasomo yatunaniye. Nawe se? Hano njye naje muri relax. Kose mwagiye mureba ibibareba, njye ndumva ibyo ngibyo. Chanel. Bitese bebe, uzi ko uje twari tugukeneye we, twari turi kugushaka. Noneho nahageze, mumbwire. Ife, urabizi, uzi ko nyine narishutse nyine, ni nko kwishuka, nsabana na bayerike nyine, nawe urabyumva, twibagirwa kunywa ibinini kubera inzoga. None ubu ngubu ndeba ubu ndatwite, umva sinzi nanjye. Noneho ndumiwe. Sinari ibyo birarenze, mbona ugiye kurira. Ikibazo ki? Ikihe kibazo? Ugiye kurira, biragutunguye? Tubwire, tubwire. Kuno nawe abakobwa ndi kubona ahangaha. Ese yatubwiye ikibazo? Okay, sha ndumva ufite ikibazo, ariko natwe twari turi kumwe pe, twari turi kumwe, ariko nyine oya tukubaze nyine tukubaze uko bimeze. Sha nimbe namwe ba Eric barampamagaye, barambwira ngo nze bampe kado. Narahageze, bampa inzoga, ndanywa ndasinda, bantera n'inshinge. Kuki utagiye kubarega? Nabuze uko nabarega, banyeretse videwo z'ibikozasoni nasinze nambaye n'ubusa. Ariko se abaregera iki? Yashakaga akado, barayimuhaye. None se ko bamuhohoteye? Aramuhohoteye. Ihangane, ihangane. Ariko nyine None ndatwite. Ariko aba bakobwa Mwese ko mbona museka nkaho ntacyo bibabwiye? wari kujya kubarega. Mwese nakubwiye ko nari kujya kubarega. None ubwo igisubizo bafite ni ikihe? video. Umva bebe, njye ntabwo ndi guhuza nawe. Erega. Yagiye kwakira, bamubwiye kado, ajya kuyakira. Ariko ubwo ngubwo ibyo wajya ubyihorera, wajya ubyihorera. Njye niwe bikize. Aha reka. Data ntibakurenganye ko twakwibarizaga, urabizi ko nanjye ngenda muri iriya groupe, niba ari ibiyo nanjye ndabyumva, wenda hari aho waba uzi twajya kuzikurira. Sha waretse gushinyagura ubuse njyewe. Kuko mu rugo nibaramuka bimenye bizafata. Umva, mureke mbabwire, nibutse umuntu wankuriyemo inda, twajyaho rwose, kuko mu rugo babimenye si byaba ibindi bindi. Yego we iya kabiri. Ahubwo se wowe umaze gukuramo amadangari? Sha umubare w'inda maze. Ariko mwumve. Sinyigana n'abakobwa, nigana Numve. n'abagore. Babwire mwa, ariko njye ndumva nabaye igitekerezo, mwabanza mukajya kubwira aba Eric ko mutwite. Mvira we. Uzi ko ngusetse cyane? Ubu Ibyo ngibyo ari byo wajya kurata imbere. Umva, gabanya ibyo uvuga, ahubwo mwe twe duhurira ikibazo mwaza Twareka tukigendera. tukigendera, si byari na ngombwa ko atubwira gutyo. Mwamatangiye. Reka mwihorere. Nta ribi. Udusetsa ikijyepfo tuzaguseka ikijyaruguru. Usabaze sha, usabaze. Njyewe zitera nshenga nshenga nshenga. Uzabaze. Wakoze iki se mama? Mbabarira. Nakutwayeho nabi ariko mbabarire. Ko ibyo byararangiye nta kibazo. Reba ibintu papa wawe yankoreye. Ese wabaye iki? Ibirwara yanyanduje none biranyishe. Humura ntacyo ubahoya ntacyo Mwana ubaye. wanjye mbabarira. Mama humura njye narakubabariye nta kibazo gihari. Mbabarira. Humura oya humura nta kibazo ahubwo mbwira wabaye iki? Ibi byose ni Eh? ibi byose. Eh. Papa se yakoze iki? Mama mbwira ariko mbwira papa yakoze iki? Byose. Nisi papa hari icyo yakoze mama ni werega wabyiteye nuko watwanze. Ubwo mubwire ibyo yakoze byose bizamugaruka. Ahubwo mbabarira. Mbese ko ntabwo umubyeyi. Wareka utanza. Mama Mbabarira. mama umva mubwire basi. Mama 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 umva basi mubwire ibintu bya nyuma. Mama mama umva mubwire basi ijambo rya nyuma. Mama basi ndakubabaye niba urimo uranyuma. Mama mama winsiga njyenyine mbabarira n'ukuri. Mama mama ntabwo winsiga njyenyine. Mama mama winsiga. Mama mbabarira ugaruke. Mbabarira ugaruke mubwire basi ko mubabariye. Mama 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 ugaruka.